Navuga ni njyewe wamuhaye. Ni Yeah, umugabo. Yo, reka nkusuze wowe ukurikiye ibiganiro bya Future Line TV. Njye nitwa Mwizerwa Olivier. Komeza kubana natwe, twazindukiye mu mihanda turi kugira ngo tuganire n'abantu umunsi w'abagore cyangwa se umunsi wahariwe abagore. Nicyo cyatuzinduye, tugiye kugenda tuganira n'abadamu cyangwa se abamama cyangwa se n'abakobwa, batubwire uko biyumva kuri uyu munsi wabo w'abagore. Ko dushaka kuganira namwe. Mwiriwe neza, dushaka kuganira namwe. None itariki 8 z'ukwezi kwa gatatu zivuze iki kuri mwebwe? Tariki 8 y'ukwezi kwa gatatu. Ndakubyibuka ra. Ntabwo uri kubyibuka? Kwibukara, tubwire wewe. Ntawe ndi kubyibuka. Ni ukuri? Tubwire. Naho wowe? Nanjye ntawe ndi kubimenya da. Ah. None se umunsi w'abagore murawuzi? Yego. Umunsi w'abagore uvuze iki kuri mwebwe? Ntabyo ndani. Umunsi w'umugore, suzi ko kwanza ni umunsi w'umugore wahariwe abagore. Nkawe iyo ubyumvise wumva uwo munsi kuri wowe usobanuye iki kuri wowe? Sobanuye uko ndi umubyeyi nyine, ukumva uhagarariye mbega ndi inkingi ndi Wumva uri iki? Nabyo ndatwibagiwe. Nibyo. Umunsi w'umugore. None se mere ufite umutware? Yego. Wowe urabifite? Ntawe mfite, ariko wahaye undi agaciro ni umugore wahaye umugabo w'agaciro. None se wowe buriya ntufite nk'umuntu wo muri famille wigeze guhereza impano? Arahari. Namuhereje impano y'agaciro ke arimo agezemo. Nta n'akantu se k'impano runaka, wenda ko kwambara cyangwa se ko kurya wamuhaye? Nyine nako kurya no kwambara. None se hari iyindi mpano? Ni nk'agaki niba atari ibanga? Uragenda mu isoko ukamurebera agatenge keza, ukagenda wagura n'akabase. Burya impano uyihaye arayishimira, icyo ari cyo cyose umuhaye. Umunsi w'abagore si uvuze iki kuri wowe? Umunsi w'abagore ni ukuwizihiza nyine, aba ari umunsi mukuru wacu w'abagore. Uba tariki zingahe? Ntabwo ndi kuzibuka. Ntabwo uri kuzibuka? Uba tariki 8, sibyo? Abagabo ntitukabarushe, dore dusigaye tuzi n'ibintu byanyu. Yego. Uba tariki 8 z'ukwezi kwa gatatu, sibyo? Urakoze kandi. Yego. Ariko ntabwo watwibwiye. Nitwa Nyirangamije Valentine. Nyirangamije Valentine. Umudugudu wa Kasongo. Aha, urukumva yuko witwa na Valentine ahubwo. Niyo mpamvu nakubazaga impano y'umuntu wigeze kumuhereza nyine kuri Saint Valentin. Wigeze guhereza umuntu wenda w'umukunzi wawe. N'abana bawe ugomba kubaha agaciro bashatse urugo. Noneho ukavuga ati kuba umunsi mukuru wenda naguze agafuka k'umuceri se mufate muryeho, yaba ufite n'uduceri n'ubundi ukabahereza ati ni umunsi mukuru wanjye. Yego. Bakarya. Urakoze cyane. Sawa. Sister, meze ute se? Tariki 8 z'ukwezi kwa gatatu ni itariki ivuze iki kuri wowe? Nk'umukobwa witegura kuba umutegarugori. Tariki 3 tariki 8 z'ukwa gatatu. Wumva ari itariki ivuze iki kuri wowe? Ntabyo nzi. Ntabyo uzi? Nsi buriya umunsi w'abagore urawuzi? Uba tariki 8 z'ukwezi kwa gatatu. Sibyo? Ushatse uwo munsi uvuze iki kuri wowe nk'umukobwa ufite iterambere kandi ushaka kuzaba umutegarugori? Cyangwa se umugore. Nyine uwo munsi icyo ushatse kuvuga ni uko ari umunsi nyine bahariye abagore wo kugira nyine bibohore, bitandukanye n'ibya kera. Okay. None se ufite umukunzi? Wigeze kumugira se? None se Saint Valentin urayizi? Mm. Ari wowe n'umukunzi wawe, ninde wigeze guha undi? Kumuha iki? Hmm? Kumuha iki? Kumuha Saint Valentin. Ni umukunzi wawe wayiguha. Ni umukunzi wawe? Mm. Nyine wowe uri umukunzi w'uwo nguwo, ninde wigeze kumuha? Yaba ari njyewe. Ni wowe? Mm. Ubwo bivuze ngo icyo wamuhaye ni ibanga? Yeah. Ni ibanga? Mm. Kwaje, oh, okay. Uri umuntu ukaze niba cyangwa waramuhaye byaciyemo. Oya. Okay, sawa, urakoze. Amakuru? Ni meza. Witwa nde? Iradukunda Valentine. Valentina. Valentina se buriya uzi icyo bishatse kuvuga? None se uzi Valente we? Valentine. Ufite umukunzi? Mm-mm. Ariko wigeze gukunda? Mm-mm. Ah, na rimwe? Nta na rimwe. Ku itariki 8 z'ukwezi kwa gatatu ni itariki ivuze iki kuri wowe? Eh, Ni itariki ivuze iki kuri wowe? Tariki 8 z'ukwezi kwa gatatu. Ntabyo nzi. Ntabyo uzi? Eh, Ni umunsi w'abagore, sibyo? Mm. Nubwo utari umugore ariko uri umukobwa, urateganya kuzaba umugore, sibyo? None se urumva buriya itariki 8 z'ukwezi kwa gatatu bisobanuye iki kuri wowe? Itariki 8 z'ukwezi kwa gatatu ni umunsi w'abagore. Ni umunsi w'abagore nyine, bisobanuye iki kuri wowe? Umunsi w'umugore bisobanuye iki kuri wowe? Ntabyo nzi. Ntabyo uzi? Mm.